amabuye ntabwo mbashuka, ibi byose ni amabuye. kandi n'ubu abantu baracyaza gusenga bashaka nyiraremo yewe. Noneho rero urumva umuntu na n'ubu aracyasenga ashaka amabuye. Abo ati Mana n'ikindi aracyanavugirwamo amubwira akamubwira ngo nindangiza ndaguha nukora ibi ndaguha. Urumva vuga no kuri icyo kintu cyo gutungwa na ndaguha nawe ukomereze ahubwo byaje nyine. Ubundi reka kwanza mpite nsoza mvuga akantu kanyuma mpite nsoza nguhe nawe nabyumvishe hari akantu kaje muri wowe. Ni ukuvuga ngo akimara kurangiza ibyo byose abonye ko atagize na kimwe kimufata, ngo ahita avuga ati ndagutega ikindi gihe. Aho yaramuteze ni he? Ni Igorogota. Ati hariya ho ntuzandokoka, urokotsa aha ariko hariya ho Igorogota ntuzandokoka. Ageze aho rero Igorogota aramuhabaje, baramushinyaguriye. Ubundi mutekereza ko Yesu yashinyaguriwe na Satani n'abantu n'umuntu? Niba uri umwana w'Imana ngaho Immanuel natwe turakwizera. Abantu umuntu ni Satani mubi cyane, amajwi y'umuntu niyo yamubabaje. Umuntu Satani ngo niba uri umwana w'Imana, abandi Igorogota ngo niba uri umwana w'Imana. Umuntu niba utinya uzatinya umuntu. Yego uretse iyo mvuze umuntu nzitinya. Nk'ibi bana b'Imana kabisa bahita bagira ntibahishurire. Urumva baramushinyagura. Hari ijambo yavugiye muri Yohana bago ufite inyota. Hari batabiruka bajya kuzana ikibindi ngo cyuzuye inzoga ishani. Umuntu ni hatari. Yavuze inyota, bumva inyota y'ibisharira n'ibiru. Ya vini ivanze na siporo. Baza kumusomesha batafite inyota tu. Ariko inyota yari afite n'iyitorero. Ufite inyota. Ntabwo ari inyota y'amazi cyangwa n'ibindi bintu. Noneho hari aho nasomye ngo amajije gukiza umwambuzi umwe undi amajije kumutuka, ngo hasi hari ijambo rivuga ngo data mu maboko yawe niho nshize ubugingo bwanjye. Ntabwo yavuze ubugingo bwande wundi, yavuze mu maboko yawe niho nshize ubugingo bwanjye. Yavugaga ubugingo bwandeze. Amajije kuzuka yazamukanye iminyago. Nukuvuga ngo yabivugaga bireba mu maboko yawe niho nshize ubugingo bwanjye. Yavugaga ubugingo bwawe nanjye, kuko ubugingo bwe ntabwo bwagombaga guhishwa, n'ubundi bwari buhishe. Mu maboko yawe niho nshize ubugingo bwanjye. Bwabaye ubwe, ubugingo bwacu bwabaye ubwe. Haleluya. Bene data, mu maboko yawe yavuze ririya jambo yavuze ni ryo assurance yacu. Mu maboko yawe niho nshize ubugingo bwanjye. Intama zanjye zifite mu biganza bya nta muntu wabasha kuzivanamo. Ni ukuzivanamo nyine, ntawazikuramo. Istari komereza. Yesu ngira ngo nongereho ukuntu gushuka. Eva yashukiwe mu byo kurya byabiraho muri Edeni. Ariko umugabo we nanone aza kugeragezwa mu butayu ashonje. Uwa mbere we yashukiwe mu byo kurya yari afite. Ariko undi we noneho ageragezwa n'umwana amaze iminsi 40 n'amajoro 40 atarya atanga. Urumva ikinyuranyo kirimo. Umwe ashukiwe mu byo kurya
biri naho ngaho nta nzara yari afite, ariko undi wagejeje gushukwa noneho ashonje amaze iminsi 40 n'amajoro 70. Cyane cyane nagira ngo nongereho. Komeza pasi. Komeza. Baza kuko. Reka nanjye mbasuhuze mwese mu izina rya Yesu. Reka twakire ijambo ry'Imana. Iri ni ijambo ry'Imana kabisa. Ndanezerewe kuva uwa mbere atangiye kuvuga ariwe Gadi, hari ukuntu nagiye kumvamo akantu. Ndashimira Imana ko namwe mwagiye mwumva nyine mugenda muhuza. Ubwo nibwo butumwa bwiza rero. Ubutumwa bwiza, umugambi w'Imana ku itorero. Adamu washushanyaga Kristo cyangwa se wasuraga Kristo Yesu wagombaga kuza, ntabwo we yashutswe no kurya itunda, ahubwo we yitangiye umugore washutswe akarya itunda. Hari ijambo ryiza nagiye mpuza aya magambo. Hari ijambo Manuel yavuze avuga ati yemeye kurya nawe kuri iryo tunda kugira ngo abone uburyo akiza umugore urupfu, kuko umugore we yari yapfuye byarangiye. Nta bundi buzima rero yari kubona, nta n'indi nzira zari kunyuramo uretse ko abusangira urwo rupfu, akarusangira n'umugore. Vuga ati nanjye nduryeho kugira ngo yewe, kuko yari azi ibanga rye. Kristo yari azi neza yuko urupfu rutabasha kumuherana. Avuga rero kugira ngo nkize uyu mugore uru rupfu, nuko nemera kurusangira, ndagusangira nawe icyo cyaha. Uko niko yaje ngo yikorera ibyaha byacu byose, ibicumuro byacu, intimba zacu, amaganya yacu byose ngo abyishyiraho, ndetse n'imivumo yacu yose ngo yemera kuba ikivume ku bwacu. Urumva ahangaha niho hari ishingiro ry'ubutumwa bwiza, aho niho bihera. Utarumva ahangaha ntabwo wakumva neza uburyo twacunguka. Twafatanije na Kristo icyaha kugira ngo tubashe kubona uburyo dukira icyaha, kandi ibyo byaturutse mu mbabazi ze n'urukundo rwe. Niwe wabigambiriye gutyo, yemera kubikora gutyo. Ava mu ijuru adusanga hasi kugira ngo adukize, yifatanya natwe kugira ngo natwe duhinduke gukiranuka kwe. Ahindutse umunyacyaha ku bwacu, nk'uko Paul abivuga neza mu rwandiko rwa 2 yandikiye Abikorinto, aho avuga ati utigeze kumenya icyaha, ngo Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu kugira ngo twebwe duhinduke gukiranuka. Ariko muri we aho hantu niho hari ibanga, kuko ari we gukiranuka kw'Imana. Ubundi niwe gukiranuka kw'Imana. Sasa niba turi muri we, ubwo ni ukuvuga ngo natwe tugiye guhinduka gukiranuka kw'Imana. Dufite gukiranuka ngo turi gukiranuka kw'Imana. Dufite Yesu, dufite gukiranuka kw'Imana. Niba Yesu ari ugukiranuka kw'Imana, ubwo natwe turi gukiranuka kw'Imana. Ubundi ubwo nibwo butumwa bwiza. Kristo muri twe ari nawe byiringiro by'ubwiza. Urumva rero ikindi kintu cyaje kuzamo ni ijambo Gadi yavuze nanone ati Imana yahuje, Imana yateranije, yakagira umuntu ugitandukanye. Aza kunaga mu ijambo rivuga riti hari ubutumwa hano hanze butandukanya umukwe n'umugeni. Hari ubukwe butandukanya umukwe n'umugeni, umusubiza ku mugabo wapfuye. kandi
mbihuje n'icyo mwene data nanone amaze kuvuga aha ngaha Joseph, kiriya kigeragezo cyo mu butayu, Yesu arashonje, Satani amweretse ubutunzi bwose bwiza, yagerageje kwanza ku mutsima asanga wapi, hindura ibuye urarya, ndata sicyo kibazo cyane. Okay, nubwo rero unesheje icyo kinda cyo noneho ucyubahiro sasa n'ubutunzi bw'isi, reba biriya byose numfukamira ndabiguha. Ndarareba ati wapi gupfukama byo ntibibaho, ahubwo biranditswe ngo ni wowe ugomba gupfukamira Uwiteka Imana yawe. Icyo nacyo aba aragitsinze. Areba none sasa reka noneho tujye mu byanditswe. Biranditswe ko numanuka kwijugunya hasi izagutumira, izakoreza abamarayika bakagusama mu biganza byabo, bakakuramira ku buryo ikirenge cyawe kitabasha gutsitara ku ibuye. Byanditswe se? None se uretse ko ari Yesu nyine, ubundi wowe kabisa wowe baguhaye icyo cyanditswe, wareba ugasanga kuko kirahari biranditswe koko, wazuyaza kweli ugaterega biteka ngo proof. Umwana w'umuntu iteka ashaka guproof, kugaragaza ko hari icyo ko hari icyo ashoboye. Biranditswe se? Handitswe koko mbikoze mari na direct ntacyo nabakaza. Rero aho kugira ngo Yesu ashake kwemeza Satani, aravuga atoya Satani, naho wavuga ikintu gisa naho ari ukuri, ntabwo jewe nshobora kucyumva cyangwa se nshobora kucyakira kubera ko nzi icyo uri cyo wowe. Kuba nzi gusa kuri Satani birahagije kugira ngo ne kuguha umwanya, ne kugutega n'ugutwi. Paulo nawe yandikira Abefeso avuga ati rero ntimugahurwaho Satani, ntimugahurwaho Satani cyangwa se kubererekera Satani. Jewe rero nahereye ko njya kure ntangira kubona itorero rya Kristo ukuntu rimeze, ukuntu ryubakitse, n'ukuntu Satani ngo agenda azenguruka nk'intare yivuga, azerera ngo ashaka kubaconshomera. Abashaka guconshomera si abandi, nabo mu itorero, ni itorero rya Kristo abashakisha. Noneho natekereza ukuntu Pawulo avuga ati ntimukabererekere Satani. Ntangira kubona igishushanyo mbone igicapo cy'inyubako. Hano niba hari abantu babubatsi narabyumva neza. Inyubako, izi nzu zacu za rukarakara tubamo, wenda izigize z'impunyu ukuyemo kamwe wenda ntacyo zaba bitwaye, ariko noneho comora cya rukarakara kimwe nk'aha ngaha, ugicomore ugikuremo, biragenda bite? Biragenda bite? Ni kimwe gusa kivuyemo, ibindi byose biri aho ngaho. Inzira sakaye neza, isize n'amarangi, ariko ucomoyemo cya rukarakara kimwe tu, gikuye muri igendere. Ubundi uko ni kumwanza akora. Ubundi umuswa we yahera ko aza agakubita akarimagura byose n'iki, akavuga ngo inzu yose ayishyize hasi. Ariko buriya Satani ntabwo ari igicucu nk'uko abantu bamutekereza. Satani si igicucu. Satani ntashobora kuza yigaragaje ngo ni jyewe Satani ngo ndaje. Aza gahoro gahoro mu bintu byiza bituje, birimo n'amahoro, garagaza n'urukundo n'impuhwe nyinshi. Muzi impuhwe zabihehe, mbihe ishaka kukurgira, kureba yubika amaso neza, ariko urashaka kukurya. Satani nawe rero ni kwamera. Satani azi ko yacomoyemo rimwe tu, rukarakara imwe yavuyemo, nashaka arigendera, agenda bati isigaye inyuma. Nzaba numva
inkuru ko hari icyavuyemo. Satani rero nawe muri iyi minsi ari ku murimo, kandi nta kindi ashaka uretse itorero. Arashaka umugeni wa Kristo. Bakundwa, dufite, niho navuga ngo dufite inshingano zikomeye. Twebwe nk'abavugabutumwa abantu, twebwe ababwiriza butumwa bwiza, dufite intambara n'umuntu witwa Satani, ariko kandi tutazigera tubona n'amaso gutya ngo nguyu barahagurutse ngo araje ngo Abanyarwanda nibo bavuze neza ngo ibuye ryagaragaye ntabwo riba rikisha isuka. Burya umuntu uzasenya itorero ntabwo ari wa muntu n'ubundi dusanzwe tuzi ko ari umunyamanyanga, umuntu uri aho ngaho. Wapi! Itorero Yesu niwe wavuze, ni Yesu ariko na Paul yarabivuze da, avuga ku byerekeranye n'umusemburo. Bagati burya agasemburo gake gatubura irobe ryose. Hari akantu umwanzi ashobora kutunagamo ugasanga itorero rirahungabanye kabisa, itorero rirasambutse kubera akantu. Umunyarwanda akavuga ati impamvu ingana ururo, impamvu ingana ururo. Hari ijambo kandi yongeye kuvuga, avuga ati igisitaza, umuntu ushobora kuzana igisitaza cyangwa ushaka gutandukanya nyine ab'Imana yahuje. Tunguwe byaba byiza nuko wafata urusyo ugafunga ku ijosi rye, ukanaga mu imuhengeri, mu nyanja handi harehare ukanagayo. Wowe nushaka gucomora itafari ku nyubako, umuntu ushaka ko inyubako igwa, umuntu ushaka ko itorero rya Kristo rihungabana cyangwa rihura n'ibibazo, uyu nguyu cyaba cyiza ni ukumuhambiraho urusyo mukajugunya imuhengeri. Petero nawe mu rwandiko rwe rwa mbere ibice 2:5 ati muri amabuye mazima, wenda tuwasoma aho ngaho, amabuye mazima yo kugira gute? Amabuye mazima bari ku mwembe rwa Petero igice cya 2 umurongo wa 5, ngo namwe mwubakwe nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'umwuka n'ubwoko bw'abatambyi bwera bwo gutamba ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana ku bwa Yesu Kristo. Namwe mwubakwe nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'umwuka. Itorero ntabwo ari inzu, itorero ntabwo ari inzu, si inyubako. Ntabwo ari inyubako ushobora gucomora mu itafari. Itorero ngo ni inzu y'umwuka, kandi iyi nzu y'umwuka iyi ngiyi ngo ni nayo itambirwamo ibitambo, kandi nanone byo mu buryo bw'umwuka, apana byo mu buryo bw'umubiri. Abantu bamwe batatuzi bashobora kuza kudushakamo ibitambo by'inyama n'ibinure. Urabona ahantu hari ibitambo, hano hari ibitambo haba hari icyo kurya. Hano hari intama nyine. Hano hari ibitambo haba hari icyo kurya. Umuntu arashobora kwibwira yuko hano dutamba ibitambo by'ibinure. Wapi? Ni ibitambo byo mu buryo bw'umwuka. Ushobora gushakisha ikinure cyangwa se ikinyita ukata cyangwa se utahana ukakibura. Niba utamenye neza ibitambo bitambirwa aha ngaha ni ibyo mu buryo bw'umwuka. Noneho reka nongere nsome ikindi cyanditswe kimwe, hanyuma mpera Gustave nawe ahumekemo gakeya. Ko ndabizi buriya nawe hari ikintu kimurimo. Ngiye gusoma mu Bagalatiya, Abagalatiya igice cya 5, Abagalatiya igice cya 5, ko ahateraniye abana b'Imana
haba ijambo, haba ikibwirizwa, ariko hakaba n'impuguro. Abagalatiya 5:13, umuntu ashobora kwigana umwana kandi atari umwana, agashaka kwigana kuko abonye umwana yurira ku ntebe n'ibirato kandi biriho ibyondo. Ejo ugasanga umukozi wawe nawe yuriye ku ntebe n'ibirato. Wamubaza uti bite wowe ibi bintu umwana wabo banje dore wabibanje kubikora n'uyu mwana kweri urigana uyu ni nyirabyo. Rero hari ibintu kabisa abantu batwitiranyamo, kandi satani nyine ni nako agenda yigana nyine, yigana umudendezo w'abana b'Imana. Gashaka nayo kuzana mwake muri wa mudendezo nakaza kicomekamo. Ariko ijambo riravuga iki? Abagalatiya 5:13, bene data mwahamagariwe umudendezo, ariko umudendezo wanyu ntimukawugire urwitwazo rwo gukurikiza ibya kamere, ahubwo mukorerane mu rukundo. Ahubwo mukorerane mu rukundo. Bene data mwahamagariwe umudendezo, ariko umudendezo wanyu ntimukawugire urwitwazo rwo gukurikiza ibya kamere, ahubwo mukorerane mu rukundo. Muri Bibiliya ntagatifu nasanze bavugamo uyu mudendezo bawise ngo ni ubwigenge. Ngo ni ubwigenge. Reka mwumve ukuntu bavuga aha ngaha. Avuga ngo mwebweho bavandimwe mwahamagariwe ubwigenge, gusa rero ubwigenge ntibukabere umubiri urwitwazo, ahubwo umwe abera undi umugaragu, mugirirane urukundo. Umwe abera undi umugaragu, mugirirane urukundo. Ubwigenge ntibuhe umubiri urwitwazo. Ngo gusa rero ubwigenge ntibukabere umubiri urwitwazo. Urabona nk'uko navugaga itorero nyine ni inzu y'umwuka, ni inyubako y'umwuka, ntabwo ari iy'amatafari. Igihe cyose rero tuzaba turi mu mudendezo w'umwuka, umubiri nawe ntuzabura kuzamura agatwe nawo. Kuko hari umudendezo nyine, burya haba harimo ikintu cy'ubwisanzure. Tubona nk'ubu ngubu nk'uko dukunze kubikora hano mu materaniro, buri wese wumvise ikintu kimujemo arazana bagasaba mikoro kugira ngo avuge, sibyo? None se ugira ngo umubiri we ntushobora gushaka mikoro? Uw'umwuka arumva hatwa kuvuga kugira ngo yubake itorero. Umwanzi nawe kuko azi umudendezo w'aha ngaha, akaba yavuga ati reka nanjye profit iriya mikoro nanjye mba nage ng'akantu, kuko nzi neza ko agasemburo gake kabasha gutubura irobe byose, reka nanjye sige mbanazemo akantu. Mutabaye maso rero urumva ko itafari riragenda tu, hari itafari rigenderamo, mwebwe mukagira ngo yebaba ngo nta kibazo. Kumbi umwanzi we yamaze kugira icyo akora kera yigendeye. Niyo mpamvu tugomba kuba maso. Amen. Tukaba maso. Kandi reka mbibutse ngira ngo abo twatangiranye ni mbarwa bari aha ngaha. Abo twatangiranye hari ijambo nababwiye. Nabwiye ni buriya rero ikintu mugiye gukora ntabwo mukizi, kuko bumvise mvuga ubutumwa kuri radiyo baza kushaka bati none ubu butumwa twumva twubaka kubera iki tudashobora gushaka ahantu twajya duteranira none tukarererwa aho ngaho? Navuga ni kweli, dore uyu mugabo yari abarimo. None kweli ibyo nibyo mushaka? Murashaka ahantu nshaka kandi dukora ibintu byita uko njye nayo narasenye ibyo nayoboraga by'itorero, ibyo nayo narubatse, nayo narakubise hasi byose na fondasiyo ndasenye ndarambiwe. Noneho bati rero kabisa dukeneye ahantu twajya duteranira natwe tukarerwa n'iki. None rero ibintu mubaze mushaka ntabwo mubizi. Uriya kubaka itorero ni ibintu bitoroshye. Batuye bati rwose twebwe ntugire ikibazo, twebwe
shakamo amafaranga yo gukodesha tuzajya twishyura nta kibazo wowe ujye twigisha. Sawa, narabwiye numva rero buriya itorero ntabwo ikibazo ari amafaranga gusa. Itorero ni ubuzima. Kugira ngo riboneke hari ubuzima bwatakaye, ubuzima bwa Kristo yemeye gutanga ubugingo bwe kugira ngo itorero riboneke. Namwe rero niba mwiyemeje mukaba muri umuganura, muzi umuganura bya bisarurwa bya mbere, mukaba muje nk'umuganura w'iri torero, ni mwebwe muje kubaka cyangwa kubakwa nk'amabuye ya fondasiyo. Icyo kintu narakibabwiye, kandi muzabaririze muzasanga amabuye ya fondasiyo ari ya mabuye y'indobanure amwe akomeye. Ntabwo muri fondasiyo hajyamo bya bindi biti ibishongi, nta bimonyi, ntabwo ari imonyi ijya muri fondasiyo, hajyamo ibuye. Niba muyumvamo kuba amabuye rero mumenye ko ari mwe mugiye kwikorera uburemere bwose bw'inyubako. Ni mwebwe mugiye kwikorera uburemere bwose bw'inyubako. Nibitaba ibyo ndababwiza ukuri, muzateza ibibazo aho kugira ngo itorero rizane igisubizo, ahubwo rizahinduka ikibazo. Ngira ngo ntabwo ari bose babyumvise, ntabwo ari bose bumvise icyo mvuze, ariko ndababwiza ukuri. Nimubona uko turi aha ngaha, wagira ngo nk'umuntu uje hano none wenda yagira ngo ni uku nguku tumere, ariko mu by'ukuri bene data dufite hano hanze baramutse bateranye bose, hano hakuzura, aha hanze hakuzura, no mu koridoro hakuzura. Mugerageje nyine aho turi aha ngaha, baramutse baje bose tugaterana. Ariko reba uko turi none, uretse abagize ibyago bafite gahunda zindi bagiyemo, ariko ntabwo ushobora kuvuga ko bose abatabonetse ari ukubera ibibazo cyangwa impamvu zifatika. Wasanga harimo n'abandi biryamiye kubera ko bumvise nabi ubutumwa. Ubu butumwa bw'umudendezo ubu bwacu ngubu, ndakubwiza ukuri, hari ushobora kugenda akagereka akaguru kandi akaryama akavuga ati byararangiye, niko gusayisha nyine, akavuga ati guterana kumbi nta nicyo bikimaze, byararangiye. Abandi ubu ngubu bari kwiyumvira ibiganiro byo kuri radiyo, muri WhatsApp, uva kuba ufite telefone nk'iyi ngiyi, ukumva gusa ko hari ikiganiro cyatambutse ukaba uranyandikira, ikiganiro cyatambutse none ndacyifuza, nanjye nkakoherereza. Ubu mfitemo abantu hano ntazi umubare, abantu barenze, noherereza ibiganiro n'izi nyigisho tuba twigisha none. Nubona ko hari ibyuma hariya biba bibifata, buriya kuri YouTube biragenda bikanyuraho, n'amajwi turafata hano tukoherereza n'abatateranye bakagira iyo babibonye rero bavuga ati ntacyo twahombye, n'ubundi ibyo bavuze twabyumvise. Ibyo bavuze twabyumvise, n'inyigisho bigishije n'iza byari turazifite, guterana ntacyo bimaze, basi bakiryamira kabisa. Abo ni bandi b'indero. Abo ngabo rero burya hari umugabo wavuze ati iyo utajya imbere burya ubusubira inyuma. Nta bintu bya marche sur place bibaho. Nibivuga ngo uhagaze hamwe bikugiye ngo nta kibazo, ngo sinjye imbere ariko kandi sinjya n'inyuma. Mu mwuka iyo utari kujya imbere burya uri gusubira inyuma tu. Nuko bimera. Umwanzi rero ashobora kukwiba muri ubwo buryo. Umwanzi akakurangaza kabisa akakumvisha ko nta kibazo. Undi se guterana bivuze iki? Uraterana se ngo bigende bite?
mwene data Maniragaba nibo bagize ibyago nyine birinduba batabashije kuboneka, niwe babaza batari ku wowe uva induba ukaza kwandamage gukora iki? Uza gushaka Imana kwandamage, hano nta Mana ihaba. Kandi atari ku rero ntabwo nigeze mbabwira ko mba ngiye gushaka Imana kwandamage, kuko nahangaha irahari. Ahubwo bagiye gushaka bene data, bagiye guterana na bene data, tusabana nyine, twubakana, twungurana. Rero umwanzi ashobora kutwiba umugono. Uzi kwiba umugono mu Kinyarwanda? Akakubona urangaye n'icyo akaguca muri bumwe umwanzi. Kandi vrema mu bintu ntabwo azagushora mu busambanyi. Satani yamaze kumenya ko ufite ijambo ry'ukuri muri wowe, ntabwo aza mu bintu bifatika by'ibyaha. Wakuzana gusa muri wa mudendezo. Ese ntibyarangiye wowe ubikoze utabikoze se birahindura ko uri umwana w'Imana? None se ngubu uriruhiriza iki? Uryamye ukaruhuka, kwanza wakoze icyumweru cyose, n'ejo kwa gatandatu warakoze, ubu ngubu wiryamiye none urumva ko waba wiyubatse umubiri, kwa mbere ugatangira akazi neza n'iki? None se buri cya kiraka wowe urashaka kukivutsa? Ikiraka cyo ku cyumweru uzi ukuntu gishyushye. Kera tugikora nyine gikorera leta ni sosiyete nakorera, hari igihe mu majour férié baduhaga double salaire, batubariraga inshuro ebyiri umushahara, ko ari igihe cyo kudakora. ubundi ni igihe cyo kudakora. None wakoze, aho ngaho rero baragukubira umushahara. Twarabikundaga rero, ama supplémentaire twarayakundaga sana. Umwanzi rero nawe ashobora kukunyurira aho ngagateba, ariko se ko byarangiye wowe warakijijwe, uri umwana w'Imana, naho wasambana none ntuzajya mu muriro, naho wagira gutya ntuzarimbuka. Mbese akakumvisha akantu ukareba wose usanga ariko wamugani se nta kibazo, bagandi barahari, ba Joseph barahari. Mbese ugasanga ntibindeba, umwana w'Imana baye ntibindeba. Satani we ntaryamye. Wowe ushobora kuryama ariko ukenye ngo Satani we ntaryamye, kandi nta n'undi uzagukorera icyo wagombaga gukora. Sinzi hari imvugo y'iki gihe ivuga ngo utari ngo igiti, ngo udahari igiti ntikimugwira, udahari igiti ntikimugwira. Buriya ntituzi, sinzi murabyumva ntabwo birakenewe. Aho Bibiliya irindi ivuga ngo ntimukabure guterana, ntimukirengagize guterana hamwe nk'uko bamwe babigenzaga. Hari abantu nabo batitaga ku bintu bijyanye n'amateraniro, kugeza aho umwanditsi yandika muri Bibiliya ati muramenye ntimukirengagize guterana hamwe, kandi uko mubona wa munsi urushaho kwegera abariko namwe multiplier, mungere murushaho guterana cyane. Uko urya munsi wegera, namwe murushaho guterana cyane, ukongera iminsi. Iyo duteranye burya hari ikintu ebana, gukurikira audio ni byiza, kumva inyigisho iwawe mu rugo uryamye, ushobora no kumva uko itangiye, agatozi kakagutwara, ukaza kumva inanone isoza, ugahora muri ibyo tuguma ko ari ibintu biraho. Ariko iyo uteranye na bene so, buriya hari n'icyo umwuka yakagukoresheje iyo ubaha ngaho, ariko noneho ntuhari. None se wowe uzahora ari nk'icyana cy'inyoni gusa kigaburirwa, wowe nta kikuvamo wafashisha bene so. Iyo muteraniye hamwe bibera bite? Iyo muteranye bigenda bite? Bibyara amahishuriro. C'est ça. Urumva rero hari ibintu twirengagiza kandi ari byo by'ingenzi, kuko ubu bwami bw'Imana umudendezo nyine ntibyabura kubikoraho, kuko niba abantu ntukirengagize gutera, ubyirengagije biragukora. Ingaruka ntizibura, ikibazo ntabwo twumva. Nibyo nakubwiraga, iyo utajya imbere burya ubusubira inyuma. None se niba utabyumva ko yasubiye inyuma mu buryo bw'umwuka, utagifite umunezero wo guterana, kwanza ni ikimenyetso simusiga yuko nta kigenda mu mwuka. Niba nta munezero wo guterana ufite, ubwo ufite ibindi uhugiyemo, kandi ibyo uhugiyemo ntabwo ari iby'umwuka,
ni ibya kamere. Icyo ugaburira rero nicyo gikomera. Uragaburira kamere irakomera, uragaburira umwuka urubakwa uburyo bw'umwuka. Ariko kandi si ukubakwa gusa, ahubwo urubaka n'abandi. Nicyo cyiza cy'itorero. Ntabwo itorero ari ukwiyubaka gusa, ahubwo ni ukubaka n'abandi. Niyo mpamvu rero mu itorero tugomba kuba maso, tukirinda ikintu cyose cyaturangaza cyangwa se ikintu cyashaka gutandukanya icy'Imana yateranije. Twese uko turi aha ngaha nta kindi cyaduhurije ni umurimo w'umusaraba. Umusaraba niwo watwunze, niwo waduhinduye abavandimwe, niwo twitana bene data. Si uko tuvukana kwa mama na papa, ni akazi k'igorigota. Umusaraba wa Yesu niwo watwunze, n'abari abanzi ngo wabahinduye umuntu umwe. Mureke rero tube maso, umwanzi we ntaryamye. Ntabwo wumva hari ikintu baramutse bakoze abantu batubimburiye kuko batanze ibigereranyo bibiri. Batubwiye Adamu wa mbere, batubwira na Adamu wa nyuma. Imana irema Bibiliya zimwe zazivuga ngo yamuhumekeyemo umwuka w'ubugingo bwinshi. Izindi Bibiliya zazivuga ngo umwuka w'ubugingo bwinshi. Zigaragaza kuko muri uwo muntu harimo ubugingo bw'inyoko muntu yose. Yaremye abantu bose ibaremera mu muntu. Ahandi Bibiliya zimwe zazivuga ngo ubugingo bwinshi. Bigaragara kuko yaremye inyoko muntu ikomatanyirije mu muntu umwe. Ngo arangize muri ya nyoko muntu hamaze kuvamo uriya muntu niwe waganiriye na Satani. Amaze kugwa noneho kiriya kintu batubwiye cyo kuvuga ngo mu by'ukuri ntabwo ari Adamu wakiriye buriya butumwa Satani yarazanye. Noneho Satani nawe ngo imaze kwibesha, imaze kumva kuko mu by'ukuri Adamu yemeye gusangira urupfu na Eva, yongeye kandi kuza Kristo amaze kuza, Imana imaze gushura umuteguro wayo nyakuri, yibwira kandi ko ariko biza kugenda. Iratekereza iravuga ngo kandi niko reka nawe muturuka aho ngaho. Niho yamugendereye muri iki gihe 4:4 ngo yamusanze ashonje, ngo imusange ashonje. Yaramaze iminsi aganira nawe muri kiriya kintu cy'intekerezo ze. Noneho ngize kumubwira ibimugira amakuru kandi ya wa mutima. Noneho ntiyamenya kuko arimo aganira n'umutima noneho nyakuri. Iwe ize kumubwira yamuhaye amakuru y'umutima wiyinda aba ngo yahindure nurangiza. Noneho nawe amusubiza, yamushubirije, yumvise uko yamubajije, yumva umutima wawe ariyo iwe yamubwiye. Ashaka kumubwira kuko umuntu atagomba gutungwa n'uwo yamubwiye. Ubu urimo kuvuga udashobora gutunga umuntu, ahubwo ashobora gutungwa n'ijambo n'amagambo aturuka mu kanwa k'Imana. N'amagambo aturuka mu kanwa k'Imana nta kindi kintu ushobora kudutunga. Ubu Imana izivuga amagambo yayo twarangiza natwe tugashaka yaca dutunga. Ariko ayo ngayo iyo mitsima irarangira, ni imitsima niyo yarimo amubwira, niyo yabwiye muri cya kiganiro. Ntabwo ishobora gutunga umuntu.
rwose ni amabuye ntabwo ushobora gutunga umuntu ariko aramubwira ngo umuntu azatungwa n'iki n'amagambo yose aturuka mu kanwa k'Imana. Matayo 4:4. Matayo Luka we yavuze ngo ntashobora gutungwa n'umutima arekera aho ngaho ariko muri Matayo 4 niwo wanabivuze niwo wanasembuye none wari wageze ku ijambo abanga umuntu ashobora 4:4 aramusubiza ati handitswe ngo umuntu ntatungwa n'umutima gusa ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Imana izivuga yitwumva ibyo Imana yavuze. Imana ikatubwira ngo reka baze reka kugiyongera n'ibyo hari akandi kari Imana ikatubwira ikaduha itangazo nyatangazo ariko umuntu yanabukiye mu butayu ntiyumva iryo tangazo ry'Imana bwaramunize rwose akumva hari ibindi yakorogoshora nawe ibindi byashobora kubira gute ushobora kutamubeshaho. Bwana asifiwe sana. Imana ikavuga ngo uri umwana wanjye ndakuzaye. Yavugaga Kristo nkawe natwe yarangiza ikatubwira ngo abamwemeye bose yabahaye ububasha bwo kuba abana b'Imana. Kugira ngo umuntu aziyumvishe icyo kintu kuko yabaye uwo nguwo anacakire yumve ko ahubwo agatangaza kuko ari umukozi akemera kuko ari umukozi ndetse ariko ayikorera kandi azabeshwaho n'ibiki n'umunsi yanapfuye bakavuga ivyo bikorwa yabikoreye bakavuga ko bizanamuherekeza bakanabigwiza bakavuga byinshi bakanabigwiza kugira ngo babirungure n'abantu bumve kuko ari ibintu bigwerekeje n'ibikorwa vya muntu n'ibikorwa vya muntu n'ibikorwa vya muntu. Imana ikavuga ngo iyo usomye kiriya rwandiko Pawulo yandika ari Korinto iyo avuga iriya migisha yose kiriya gice cya mbere umurongo wa 3 agatangaza imigisha yahaye umuntu wumvaga ibintu biva mu kanwa k'Imana akavuga ngo muri Kristo muri we akavuga imigisha yose abantu bahawe abantu ntibumva iyo migisha ko ariyo migisha nyamigisha bakaza gushaka iyindi y'amabuye bakaza gushaka iyindi bakumva imigisha ikavuga ngo niba gukiranuka kwacu natwe twahindutse ntibumve ko gukiranuka kw'Imana yaduhaye ngo duhagararire kuri uko gukiranuka Imana yaduhaye wumva amagambo aturuka mu kanwa k'Imana noneho ngo tubeshweho n'uko gukiranuka kw'Imana yaduhaye umwana wayo tugashaka ukundi gukiranuka kwacu. Bwana sifiwe sana. Amen. Munsi mugabo yatubwiye atubwira kintu cya muhanuzi Natani aza kubwira Dawudi ikiganiro cyahabaye n'ukuntu Dawudi yatumije uriya mugabo Uriya aratubwira ngo Uriya yarisize ako kantu kasigaye ntabwo yahaye agaciro itegeko ry'umwami yaramubwiye ngo taha ujye mu rugo iwawe uze kuryama none ngo atekereze isanduka ry'Imana wumve kutaha agaciro ijambo ryavuzwe ijambo ry'ibwami kudaha agaciro ijambo ry'ibwami none aramubwira ati taha ujya mu rugo iwawe uze kuryama nawe ngo aze kumva aravuga ati kugira ngo nze kwinezeza nasize ingabo ziri ku rugamba nasize ingabo ziri ku rugamba isanduka ry'Imana ririho nanjye ngo ndahe njye mu rugo iwanjye njye kwinezeza njye kuruhuka nduhuke nireze ati wapi arara hariya hasi ntiyagiwe barongera baramubwira nti ntabwo yumvise arangije noneho ngo uce azinduka kera n'abantu ba kera abazungu barabahatari iyo bashakaga gufunga umuntu bandikaga ibarwa yarangiza bakayiguhereza bijyane bakagenda no kudati barangiza ukayipresenta barangiza bakayisoma bakakwinjiza ari ngombwa kugira ngo wakoze
nawe rero ndagira ngo inza ntekereza ko ibarwa yayijyaniye neza yari yijyaniye rwose yo kumushyira kuri fone yari yanze nta kindi kintu kizadutunga nta kindi kintu kizadutunga keretse amagambo aturuka kandi amagambo twarayumvise niho nta pasiteri avuga mu by'ukuri sinzi ikibazo cyaba kiba tuzanabishakishe tunakira iki kintu cy'abantu cyose ubutumwa bumeze hari n'abantu bagifata imizombi akumva amagambo aturuka mu mwami atamutunga akavuga ngo se ejo nanagira ikibazo kijyanye no muri ubu buzima bw'umuntu nabahonde agakandagira hano agakandagira na hano akabaho ngaho aba mu rugabagabo akumva mu by'ukuri ebana ikamba mbaye yanabwira ngo hari no muri karitsiye bashinga kuko batashyinguye n'abanuki nta leta twigeze guturana n'umuntu azi umuvandimwe waje ku isi ubwo rero misaraho yatwaye iminsi kwiga ariko twabimenye nabaye uwa mbere kujya mu baturage buri rugo nagenda namabwira bakana havuye umuntu kandi nta bushobozi kuza amafaranga twabona menshi abantu bari batwara dutuye ako kacye kose nta muntu utarabaye Bwana asifiwe sana. kugira ngo ushingure iki kirenge kimwe gizana ikindi hari ibiri kugira ngo ariko umuntu yakora ya satani aho bicaga kugira ati nyamara ubugingo bwarabonetse ubugingo bwarabonetse igishinguro ntacyo uzaba ko kugira ngo twarabonye aho rero niho hantu naho tugomba kureba neza kuko satani ngo bamaze kuganira aya magambo nabiro yose yasinga kwambira kumuteza undi munsi ikindi gihe yarazi muri kiriya kintu cy'upfuwe nako satani yarazi ko mu rupfu rwa kirisitu ewana yarazi ko ntihazamwicira kandi yarangiza akagira gute yarangiza ntanazuke ariko yarazutse. Bwana asifiwe sana. Sinzi twarayibonye umutego wa nyuma wari urupfu yarapfuye arazuka nawe yavuze ko ari igihe kimwe igihe kimwe. Bwana asifiwe sana. Kuri hano hantu hamaze kuza tuba tukiri aha ntabwo tuba tukiri hano hari igihe twigeze gutekereza isare iriya sare yo mu gakinjiro muri Kamisozi twananiwe gukwiye turavuga ko aha hantu habaye hato Gisozi hari amasare hariya bari ba sositeri bateraniraga abandi ati Gisozi sibyo ndamuze tujye ku Gisozi dushyiraho n'abantu banegosiya twaba tujya kuri uyu mutsima twaba twaragiye gushaka imitsima rwose, ariko Yesu yamubwiye yiwe yaravuze ngo nige mutsima wamanutse uva mu ijuru. Morangize basubira mu mateka ati nabasokuruza bacu bariye manu barapfuye none muri muratubwira ngo wowe Nukuri uwariye kuri we ntabwo azapfa.
hazabaho ubugingo budashira, hazabaho ubugingo bw'iteka dutungwe n'aya magambo Imana yavuze. ubwo nibwo tuzagira n'ubugingo bwiza bushemeye. Bwana asifiwe sana. Reka tuhitere ko hari abayoboye nabo umunota umwe. ariko ubundi mu isezerano turimo, isezerano ryo gutunga si ryo kwitunga. Eva baramubwiye ngo kwifuza kwawe kose uzaherera umugabo nawe azagutwara. Nyamara nkuko nabibabwiye, iryo jambo ntabwo ari umuvugo, iryo jambo ari umugisha wa Eva. Kuko ni umunyantege nkeya kandi byagaragaye. Kuba rero adashizwe munsi y'ubutware bw'umunyembaraga nta buzima ari kugira. Nyamara kandi iryo jambo Eva mwibuke risobanura ngo nyina w'abafite ubugingo bwose. Eva bisobanura ufite ubugingo. Ni nawe rero uri nyina w'abafite ubugingo bwose. Bivuga iki? Tuvuga ngo niwe wagombaga gutanga ubugingo, ariko yari kuzabutanga gute niba kwifuza kwiwe kutarimo kuvomera mu munyembaraga ari we mugabo? Itorero rya Kristo rero Paulo aravuga ngo Imana ngo yashatse kumenyekanisha ubwenge bwayo bw'uburyo bwose biciye muri Eva. Itorero twe dufite ubwenge bw'Imana, aribwo bugingo bushobora gutunga abari mu isi. Tudashoboye rero cyangwa tudashatse gutungwa na Kristo. Amen. Kwifuza kwacu guherere kwande kuri Kristo kugira ngo tumuvomemo ibyifuzo bye, ari byo bigaburira abatuye isi. Hajya muri Yesaya ngo barindi bazajya ku mugabo umwe babwire gute? Urumva bazitunga. Aha, okay. Noneho abajya bavuga yuko ririya jambo Imana yabwiye Eva ari umupfumu, hagati y'abangaba babwiye umugabo ngo tuzitunga, Imana ikabwira Eva uzatungwa. Abanyamugisha nabaye murabaye. Eva ni umugisha mu gutunga. Ariko uyu nguyu uvuye ngo zitunga ni rebeli. Uniyitirira ariko nzitunga. Uyu ni rebeli. Ubwo rero Bibiliya iravuga ngo ngiki kitumenyesha urukundo nuko Imana yohereje umwana wayo ku isi kugira ngo tubone uko tubeshwaho nawe. Ngo kwifuza kwacu kwakagombye guherera kuri Kristo. Siwe mutware wacu se? Siwe udutwara se? Umutwe w'itorero ni Kristo. Kwifuza kwacu rero kwakagombye guherera kwa Kristo. Niyo mpamvu ugiye ngaruka kuri abigisha barakikuna, nanjye mvuye nka Paul barakikuna. N'ukuri mu byigisho byo babyutsa amarari yacu kwikona n'ukurarira zabo kabisa, ntibakabyare kabisa. Kuko usanga bafite inyigisho ibyutsa irari ryacu. Umuntu akaba mushiki wa Gidansi afana isezerano ry'umugabo, yicaye aho afana isezerano ry'umugabo, aranapfuye atanaroga ko umutima we bawuteretse ku isi. Ku isi niyo bawuteretse. Nyamara kwifuza, niyo mpamvu Yesu yavuze ngo hari abantu bafatira ijambo ngo nimusabe muzahabwa, ariko hari ijambo Yesu yavuze hari imbere, amagambo yanjye naguma muri mwe. Uravuga ngo ijambo rya Kristo riribe muri mwe rigwiriye. Yesu aravuga ngo rero niri kuba muri gwiriye sasa uzasaba icyo ushaka. Kuko iryo jambo niryo rigomba kugutunga, ni ijambo riturutse mu kanwa k'Imana. Iryo rero natwe tugashaka ibya Kristo tukagengwa nawe. Nawe ibyigenge bizaba ya Kristo. Reka twambare izina ryawe tu. Reka twemere twambare izina ryawe tu. Ubundi amakarita nituyacanga tuzayacanga mu izina ryacu. Kristo ubusi ega Yesu yaradusohoreye nuko mwe mugumisha. Ase ubu abantu nibakura amave witi mu izina rya Yesu, bagakura amafaranga mu bantu mu izina rya Yesu,
izina rya Yesu ryabaye gurisha bakandikaho ngo biva mu ijuru ariko barigenga nibyo barimo gushaka biva mu gusenga biva mu Eh, ijuru ariko mbabwiza ukuri kwifuza kwacu tugomba guherera ku mugabo apana ku mabuye erega amabuye yatangiwe mu butayu wabo amabuye aba mu butayu harya Pawulo avuga ngo imitegekere y'urupfu yara Satani ati hindura amabuye ahinduke ntacyo mwumvamo nta munsi n'umwe amategeko azapfa abaye wapi nta munsi n'umwe amategeko azapfa yindutse wapi Kristo aramuyandikiye mutsima ntabwo ari ibyo kuri Sinayi nta nubwo nzahindura ibyo kuri Sinayi umutsima wapi c'est moi nije abantu rero baba bashaka amabuye ahinduka umutsima dufate kidogo ku buntu dufate kidogo no ku mategeko Yesu yarahaye fate ku mabuye dufate nije mutsima kwifuza kwawe rero ugomba guherera kuri iki mundi vugo wakagombye kugira ibyifuzo by'umwuka noneho uwo mugabo w'umwuka agutware ajya guha umutsima wa buri munsi ijambo rigutunga rya buri munsi mani wamushimira